Ndagushimiye uwiteka Imana yacu uri mwiza kandi iteka ryose uzahora uri mwiza. Ngeze muri uwo muryango w'umusaza zinda kwinginza ubane nanjye ibyo ntekereza byose ibyo bitekereza gukora. Haleluya. Ndamubonye umusaza wiyubashye ariko afite umuryango w'ibibazo gusa. Haleluya. Ndahera kuri umudamu we Consolata, umudamu utamenya ngo ageze hehe. Narahari mvugishwa gusa ko ntazi ngo ibyo avuga biteye bite. Haleluya. Umuryango wamuhaye rero karaga kobo ni kasoranje kabyibushye nk'ibiti bishyitse uri bifasha amenyo nka kirida. Ntabwo kazi ubwenge karaga gusa karanigaraye gafite utuguru turaho turanyunyutse mutwe ni zero. Ako kazi ngo unaga kobo keza nyamara nta mukobwa umurimo teke nevodo chambrete. Uriya muhungu nawe uretse n'igihembwe cya kabiri nta bwenge agira. Arabona ipoto ryo ku muhanda kiro kiziritse mu mutwe gusa nk'igisazi cyanze gufata imiti ngo kiyimare. Kirazwe n'ikikura ko kinige cucu kiraho. Ntabwo mana yacu mana nze nkwetse umukobwa yemeye kunkunda nibyo koko kandi koko birakwiye. Reka urukundo kumeze umutigisero mutogotemo cyane yake ankundi iteka ryose teke nevodo chambrete mu izina rya Yesu. Amina. Haleluya. Yakoze kudusengera pastor. Imana igumugisha. Hanyuma rero zi. Uzakura mwigofero kuko rwose ibi ntabwo bihesha Imana icyubahiro rwose. Musatsi wagira ngo ni amahurunguru y'imbeba. Urarize urazwa niki? Angara gatako shoko ko dire mushenze wa numa. Kicaka subira musiramu. Subira mu magambo. Mwami Yesu, Mwami Yesu. Ndemera ko ndu mwana wawe. Ndemera ko ndu mwana wawe. Nkaba ndu munyabyaho ukabije. Nkaba ndu munyabyaho ukabije. Nabaye ingurube. Uti nabaye ingurube. Nabaye ingurube. Kubera ibyaha byinshi. Kubera ibyaha byinshi. Birakunukira ni nk'agasamunyiga. Biranukira ni nk'agasanyamunyiga Mana Isiraheli. Tuga neza mbisire. Biranukira nk'agasanyamunyiga Mana Isiraheli. Ariko uyu munsi nemeye guhinduka. Ndabyemeye. Wayigenge ndabyemeye. Wayigenge. Ndetse inzoga. Ndetse inzoga. Ndetse uburaya. Ndetse uburaya. Nari narakubereye imbwa. Nari narakubereye imbwa. Ariko dore mbaye umwana wawe. Ariko dore mbaye umwana wawe. Izina rya Yesu Kristo. Amen. Mana yacu uyu mwana ni ku mwana wawe teke nevodo chambre tuma bari mu izina rya Yesu. Amen. Tujye mu nzira umfashe gukumbisha ababyeyi bawe. Haguruka wirira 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 wakuntu ubwejo aguri umuntu w'umusore kundi ufite ibitambaro byawe. Pastor nawe haguruka baba. Pastor wiruka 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 ariko ibi ni ibyaha byinshi. Ndaya ariko rwose nge nzakora. No uhisemo kumurongora ku ngufu. Ntabwo ari byo twari turi kuvuga. Urahisemo kukurongora ku ngufu nakurungure.